Ibintu bitanu buri mukire akora mu ibanga. Abantu benshi bafata abakire nk'abantu badasanzwe. Akaba ariyo mpamvu muri iyi video turi bubagezeho ibintu bitanu abakire bakora mu ibanga. Icya mbere, abakire basoma ibitabo mu ibanga. Ubushakashatsi bwakozwe na Thomas Crowley bugaragaza ko 85% by'abakire basoma byibuze ibitabo 2 cyangwa birenga 2 buri kwezi. Binyuze mu gusoma ibitabo nawe ushobora kunguka ibitekerezo bishya ndetse byatuma ugira n'ubushishozi. Binyuze mu gusoma ibitabo umenya ibyo abantu benshi batazi. Binyuze mu kumenya ibyo abantu benshi batazi bituma ubasha gukora ibyo abandi batabasha gukora. Ibyo bigatuma ubasha kuba umukire, cyangwa niba utaba umukire ukaba witeje imbere. Muri rusange abantu benshi bashoje amashuri ntabwo bongera gusoma ibitabo. Niyo hagize abasoma abenshi ntabwo basoma ibitabo bivuga ku mafaranga. Byaba bitangaje ko umuntu ashaka kuba umukire ariko akaba yamara umwaka adasomye byibuze ibitabo 6 bivuga ku mafaranga. Ikintu cya kabiri abakire bakora mu ibanga. Abakire bagira akamenyero ko kugaburira ibitekerezo byabo buri munsi. Ubuzima tubamo buragoye. Rimwe na rimwe duhuramo n'ibintu byinshi byangiza imitekerereze yacu myiza, ndetse bishobora no gutuma ducika intege tukarega intego twiyemeje. Bumwe mu buryo bwiza bwo gukomeza intego wiyemeje ni ukubyuka. Niba ukunda ibintu by'Imana ugashaka ibitekerezo bigufasha, ndetse ukaba wasoma ibitabo cyangwa ukareba video bitera inkunga bizatuma ibitekerezo byawe bikomeza kuba byiza kurushaho, bigatuma uzabasha guhangana n'ibitekerezo by'urucantege twirwa duhura nabyo muri iyi si. Ikindi, niba ufite ibiguhangayikishije cyangwa biguca intege, gerageza ushake ibitekerezo bikongeramo intege. Bityo abakire bagira akamenyero ko gushaka ibitekerezo byiza bibafasha uwo munsi. Icya gatatu, abakire bashaka uko bamenyana n'abantu benshi. Ntekereza ko waba warigeze wumva abantu bavuga ko runaka yakize kubera ko afite connection, cyangwa kugira abantu b'ingirakamaro. Imwe mu mpamvu abakire baba barakize ni uko baba barubatse connection. Iyo badafite connection bashaka uburyo bayubaka. Ubushakashatsi bwakozwe na Thomas Crowley bugaragaza ko 79% by'abakire bamara byibuze amasaha buri kwezi bungurana ibitekerezo n'abantu banyuranye, cyangwa networking mu manama cyangwa mu bikorwa bibahuza n'abakiriya. Abantu ntabwo baremewe kwibana bonyine, baremewe kuba bagirana imishyikirano n'abandi. Abakire basobanukiwe akamaro ko kugirana imishyikirano myiza n'abantu b'ingenzi aho uri hose. Nawe niba uhuye n'umuntu w'ingirakamaro ufite ibitekerezo byiza kandi byubaka, kuki utamuheraho muganira? Kandi baba byiza iyo ukomeje kujyana nawe imishyikirano myiza buri gihe mukakomeza. Ikintu cya kane abakire bakora mu ibanga. Abakire bihingamo kugira ibitekerezo byiza. Urugero, abakire biyumvamo ubushobozi bwo kugera ku bintu byinshi bifuza kugeraho muri iyi si. Bitandukanye n'abakene bihingamo ibitekerezo by'ubucantege, bumva ko ntacyo bashobora kugeraho mu buzima. Urugero, baba batekereza ko
baba batekereza ko badashobora cyangwa batabona ubafasha. Buri mukire wese akenshi yingamo kugira ibitekerezo byiza bigatuma agera kuri byinshi. Ikintu cya gatanu kandi dusozerezaho mu bintu bitanu buri mukire akora mu ibanga, abakire bita cyane ku gitondo cyabo. Abantu bazinduka bareba TV cyangwa bajya kuri social media cyangwa ku mbuga nkoranyambaga. Biroroshye cyane guhita ugera ku mbuga nkoranyambaga ugasanga amafoto ya za selfie, amakuru y'ibihuha ndetse n'ibindi bintu by'urucantege. Ese kuki wafata umwanya mwiza w'umunsi w'ingirakamaro ukazindukira kuri ibyo bidateye inkunga? Birumvikana ko hari igihe uba washyize ifoto kuri Facebook cyangwa Instagram, ukazinduka urebe abayishyizeho comment cyangwa abakanze like, abayikunze, ariko ushiduka wagiye kureba n'andi makuru utari ukeneye. Biba byiza mu gitondo ko ugaburira ubwonko bwawe ibitekerezo byiza, kuko iyo utangiye umunsi nabi ubusoza nabi. Aho kugira ngo uzindukire kuri social media cyangwa kuri televiziyo, kuki utafata iminota 5 ukandika ibintu bitatu ushaka kugeraho uwo munsi? Amakuru ni ingenzi kugira ngo umenye aho isi igeze. Movie nazo ziradushimisha, ariko byaba byiza atabaye ari byo uheraho, wenda ukaba wabireba nimugoroba. Niba ari ubwa mbere usuye iyi channel yacu ya Niyonzima Emile Official, turagushishikariza gukanda subscribe, kanda like, duhe ibitekerezo muri comment kugira ngo n'ubutaha tujye tugutegura video nziza nk'iyi twaguteguriye uyu munsi. Bye, mukomeje kugubwa neza.